yanga rero kabisa yari maze gusoza umwitozo wayo yanga hano mu afire kabisa yari maze gusoza umwitozo y'ini piramide irimo iraza yinjiye muri stade kirango murabona neza cyane kibisi bazanye banashyizeho brand yacyo pyramids pyramids kabisa ku cyumweru hano haragu umuntu ku cyumweru saa 9 ubwo macano izaba anga turi muri Kigali Pele Stadium kabisa pyramid hano umwitozo ya utangiye ntago byari byoroshye gufata amashusho kuko nago bemeye ko abanyamakuru bafata amashusho ariko kwemeye kabisa tujya kure cyane turazuminga kwafasha amashusho bitatworoye ariko kirango muri kubona iyo ni pyramide iri mu mwitozo nyitozo yakozwe n'abakinnyi bagera muri 30 n'abatoza bose bari bahari abatoza batatu ndetse na staff y'abantu igera muri 12 abano bari bari mu kibuga kabisa hasi hano mwapera bana nje kumwacha.